Nibaza ikintu gituma abantu bambwira bose uti ntabwo uvuga koko nkawe, Abantu bose duhuye barambwira uti uriya muhungu hariya hepfo ntabwo avuga koko we. Dejani, sorry yo, sorry yo. Wakira ibyo bintu ute ko ko abantu bambwira uti ibyo bintu byo kuncira amarenga, habe na rimwe, habe na gato mbyumva rwose pe. Ntabwo mbyumva ibyo bintu byo kuncira amarenga. Kuzunguza umutwe si byo ndabizi, kuzunguza umutwe si byo ndabizi. Mbabarira, ibyo bintu ntabwo mbyumva. Abantu bose duhuye barambwira uti uriya muhungu hariya hepfo ntabwo uvuga. Irungu ryaranyishe kubera ngo utavuga koko. Sha, nkawe koko ngo uri kumbwira ngo iki? Ibyo bintu uko njye natabizi. Uzajya uvuga neza, uzajya uvuga neza. Sha, ariko sha, nzakujyana kwa muganga nk'umuti kuko ndabona aribyo bikubereye. Nzakujyana kwa muganga nguhe umuti. Nta kuntu abantu bose bambwira uti uriya muhungu wawe avuga, ariko si byo, ni ko njye natabizi, ko natabizi. Byaramwishe. Muzajya mumbabarira abantu mundebe, irungu ryaramwishe, asigaye akomeza agenda. Ubwo se uba uri kuvuga ibiki koko? The blood of Jesus. Koko uribona ukumva umeze ute, eh? I'm very stupid, I'm very foolish. Se ko natari kukumva neza? Uhagaze abantu bose barambwira uti uriya muhungu hariya hepfo ntabwo avuga, ni ikigo. Oh shit, not good. 1 hour later. Koko nk'uyu muntu. Umva bro, umva bro. Reba ziriya nyashi. Ubusa nibwo wungutse kuva igihe wahereye.